n'ikinyabibiri n'ibiki byose n'ibyumva buri kimwe cyose ugashyira hari ukamuha ijambo nawe akamufata y'ijambo nuta bro na wa muniga wambara box inshuro 5 ku cyumweru cyangwa wa mukobwa uhora nta kariso yambaye kubera yuko afite amakarisa abiri atari bubashe no kubasha kugura indi kariso ukamufata ukamujyana umuntu uri buhindura kariso icyumweru cyose ubwo nyine n'urugero ndi kugwa kunanye mba numva ndakayemo ugafata umuntu nyine man from nowhere ukamuha ijambo agatatura umuntu w'inshuti yawe wawe nyamara wari kuba wahamagaye cyangwa wamuhaye message ndagushaka kandi byihutirwa we approach kuko ndakuzi ko mani nubwo bwose uza kuri live karakara ukavuga nabo gatukana whatever ndabizi ko ufite discipline muri wowe ntago ari rimwe ntago ari kabiri nakumvisha uvuga na discipline so I can feel it ko iyo discipline irahari kubera iki niba umuntu ari umuntu wawe wenda atari n'umuntu wawe nawe ndabyumva kubera iki suje ushaka nimero y'umuntu atari n'uwawe ukamuhamagara ukabanza kumenya amakuru mbere yuko yatangaza none bikunaniza icyo umuntu wawe w'inshuti yawe ufite nimero urebera stati muvugana mwavuganye iminota irenze 30 kumuhamagara ukamubwira ati muya cyabriya cyangwa runa ibintu uko bimeze gutya na gutya wansobanurira bimeze gute kuko uri umuntu mukuru ubizi ko tesha ngewe nubwa mbere nyumvisha kuri live iminota miremire ngiye na nubwo buriya mu ira kamera yingezeho ndavuga pe nk'isanda ariko mu buzima busanzwe abantu bambona tesha ngo warondogoye oya ndamaze nawe dutuka ngiye Godfather niwe turi kuvugana kandi abizi ko ari kunyumva so aho ndi gusoreza rata Godfather kubera iki bikugora kuba wabaza umuntu ukabanza ukamenya ukuri mbere yuko hereza undi muntu utanazi buri nakano we byibuze ubuzi niyo 30% cyangwa 40 ugahereza undi muntu from nowhere utazi na 5% akaza akajya gutatura umuntu ukamuhereza ubwo burenganzira nsubize nubwo wanyuze hirya ukanyura hino ugahita gufata wavuga kuri Muyango kandi Muyango ari hano ntabwo subiza pe kandi aho nanyuze hariho hose urakuze uzukuri nabyumvishe njye nako mashaka ko abantu babyuka bandika kuri YouTube banyandika y'inkuru ntamenye ubwo bijya bibacanga nkuko byancanze bagahambira nabyumvishe ariko reka nkubwire ikintu kimwe urumva wambajije ngo I do have a friend ze one izera ndamufite I have one mfite ngira best friend umwe bro kandi ntabwo ngiye kumukubwira uraza gutunga ngira best friend umwe trustinga cyane turi kumwe guess who ari hano ugiye gutunga uzo ari we buri turi kumwe hano urumva best friend bro hangaha wa Godfather bro n'uyu mutipe ukoresha kino platform cya Godfather it's me ninjye nobody else kangaruke ku kintu kimwe niko kuri uko niko kuri ariko nabarigenge mutinya mukavuga ati njya munsi azamukira munsi bashaka kuzangamba ndakana mu ntambwe ndende reka ngaruke kuri ntuza ngo uyu nani nsi wagiye uvuga Muyango ntabwo Muyango ntabwo mfite ibintu byinshi navuga kuri Muyango ntabwo mfite ibintu byinshi navuga kuri Muyango bro ntabyo ubwo yishinga oya nta kibazo uraza kwifata uko ubishaka ariko nta bintu byinshi navuga kuri Muyango hano kuko we azi ukuri Muyango afite ukuri kose mu mutima we niba Godfather nshobora kumuteza abantu nubwo hari umuntu ejo bundi yabwiye akavuga ngo she was had facing me nuko like she didn't expect ko that Godfather nari ku niki gusa Muyango arabizi ko I try nagerageje my best to approach to her before you kuzo masaga ziba ngo yari hano ntabwo nyavugana ntabwo nyavugana ndahari urumva kugeza igihe the only one person that person you cut me off communicate with me Godfather my friend I'm a blogger kandi I choose to be a blogger wo muri ubu buryo udakora ibintu twisanze dufite aba blogger bari hari abatukana kugiye batukana ari haya akanga abantu bazana ibikangiro ntabwo ariko bimeze I can be a blogger ukoresha ukuri na reality kandi nkabana n'abantu nkavugana n'abantu hano so
nta na rimwe rero wowe Tesha uko ubyumva nigeze kuri iyi kese y'uyu mudamu muzanye no Muyango uburyo yitwayemo muri iyi situation niko yagombaga kwitwara. Urimo kunyumva nk'umuntu wari urimo guca mu byo twe tutazi uko yitwaye niko yagombaga kwitwara. Anabyumvi uko witwaye niko yagombaga kwitwara kuko niwe wari wambaye inkweto niwe wari uzi uburyo zirimo kukurya. Ariko ntabwo ngiye nigeze atanu kugira ngo babage Muyango. Ariko nkaba Godfather, I give people the news. I'm a blogger. Ngiwe ndi nk'umu blogger ni kuriya nagombaga gutanga amakuru. Turi kumwe? Ariko nawe udahagazeho. Ntabwo genda kankubwira ikintu kimwe. Yewe uzagende ntabwo ngende avuga ngo bavuze ngo. Urukunyumva? Niba ubyibuka live ya mbere nakoze yari iriho Muyango. Baraje baravuga nyirubwite yari zamukiye. Atanga verisiyo ye. Urukunyumva? Ibi bintu bitangira. Ntabwo rero ntabwo Muyango yavuye kuza yahagurutse. Muyango ntabwo ari Muyango afite platform my friend. Turi kumwe? Muyango Mana arayifite noneho ashatse nawe yavuga shu. Usibye ko nge nakubajije wenda focusinga kuri Muyango. Nibijya wavuze areka so sure komeza nizo ndabo. So urukubyo nari gukubwira aho kushya abantu baro my love so ndagusomye ku moko. So Tasha ntabwo Godfather ndi umuntu mubi. Godfather ntabwo ngira ntabwo singambirira ikibi na gato nguwo uzabaza uwo musheri wawe mu bana. Urimo kunyumva? She knows me well. Aranzi DJ shu nago nge mbana na DJ abakibaga bagubundi muri ghetto Kacyiru. Urabeshya ukuri kw'Imana. Yes kasubona abagabo babiri bari kubana bazi igitanda cya DJ ko kwiki niki cya DJ ubundi mwari kubana abagabo kandi abagabo babiri bari kubana mu nzu ngo bikunde. Tasha ndagufana. Ntabwo aba bashuti bawe nge nigeze ndaguha urugero yogoreza urugero kuri ntuza kuri urabona uyu mujere bita Titi Brown. Titi Brown bamukati bamufunze imyaka 2 imyaka iminsi 30 yafunzwe mu myaka 2. Abantu barasakuza free Titi Brown ndavuga nti mureka amaranga mutima. Titi Brown mureka amategeko akora ibye nibasanga arakoze ibyaha itegeko rizamukande nibasanga ari umwere Titi Brown azagaruke muri rubanda tumufashe twongere tumufashe yestare tumusabira ubutabera bw'iyo myaka 2 yafungiye ubusa. Abantu baravuga ngo ndi kubambisha Titi Brown. Ibyo navugaga niko byagenze. Titi Brown yavuye muri gereza ninjye muntu wamushakiye ubufasha. Urimo kunyumva? Now he's my friend. Ntabwo ngiye nzi kurya imboga. Jihad hana abantu bari kuza bakavuga ngo nkwe no. Ndavuga nti ntabwo ngiye simbifuza. Kwifuriza gereza we rwose yaba ntacyo mfata. Ntabwo nifuza gufungwa kwa Jihad no mukatwa gifite live. Nkavuga nti ntimwifuriza umuntu gufungwa. Jihad I wish ko yafungurwa akagaruka mu buzima busanzwe. Siko bimeze? Nicyo nakora kugira ngo afungurwe nagikora. Ariko nkavuga niba afite ibyaha 6 bari kumushinja niba asanga ibyo byaha yarabikoze bamufunge agenda hanwe itegeko ryashiriho umunyarwanda kugira ngo ridukire ku murongo. So ntabwo ngero nzi gupetana ngo nyuri ruhande n'igimbi ryarya oya. Niyo mpamvu wabonye abantu bashatse kwataka Lili Pupe bavuga ko amushakiye abanyamategeko. Nafashe uruhande rwa Lili Pupe nkavuga ati muri kuyi mubyeyi mabera abanye ko namwe mugende afite amahirwe ko ari umuntu ushaka no kumushakira umunyamategeko. Nuko yabanye nawe neza no kumva ko abanye nabona. Abantu ba hano nabo bararakaye. Urimo kunyumva? So ngiye ntabwo rero njafata side. Icyo nashaka kubwira nuko shu nyine ngewe ibyo gukora ndabyumva ndanabiha respect kubera ko either bishobora kugwa ku kuri cyangwa se bikagwa no ku kinyoma nkuko no mu rukiko umuntu ashaka kuburanira umuntu nibigende neza kandi uwo muntu arengana bikazamenyekana nyuma. Murabiswe ibyo bintu bibaho cyane sibyo? So icyo ngiye nashaka kubwira azin nakuri wenda uzamura abantu bakavuga ni nabyo ntacyo bitwaye nyine sometimes nyine ubwo nabo baba birekuye baruhutse whatever Muyango nyine cyangwa uwo Brian cyangwa undi wari wese waba narabonye abantu bazamuka bakavuga ari inshuti yanjye wenda reka mvuge kuri Muyango ko niwe mazi iminsi mbona bakoze amalive n'ibiki. Ngewe Muyango muzi like ngewe nanamenyanye nawe mbere yuko amenyana na Brian nubwo bakora nabo ari aba best friend ariko muzi mbere yuko baba inshuti na Brian sibyo?
so buriya iyo umuntu umuzi igihe kingana gutyo ari umuntu mubi ntabwo waguma uri around yiwe kubera yuko ngewe negative vibes ntacyo mba mfataho sindi umuntu uri bubuze gufesinga umuntu uri negative ngo mutuke cyangwa mubwire nabi kuko si ibintu bindimo simba ushoboye ariko nanone muha space nyine nkamushyira kure yanjye nanjye nkaguma kure ye sibyo rero Godfa wenda nuko utaburi around yacu cyangwa ngo ubana n'umuntu umunsi ku wundi umenye uko yitwara umenye iki urabizi ko hari igihe umuntu ashaka kuza akakuvugaho inkuru ukajya uvuga se uyu ni Godfa bari kuvuga bikakuyobera nyine tu ukajya uvuga uyu si njyewe nyine hari undi nyine wa kabiri suri inyuma uri gukora ibi nyine we bikagucanga muri wowe sibyo rero kubera ko Muyango wenda ataza hariya ngo avuge wenda nawe abishobore nko kuvuga cyangwa iki njye mba numva nyine umuntu yakubahira umuntu icyo kintu cyuko kuko nawe rimwe na rimwe uraza kuri live ukavuga uti ukabibamenyesha before ukababwira nimuvuga ariko ahangaha nta kintu nkukemurira turakotera ubusa nyamara byari kugenda gutya na gutya so bivuga Tasha icyo nshaka kumvisha nyine abantu baraza bakavuga nawe ukumva ukajudginga uko ushaka n'abandi bakajudginga n'abanyarwanda bakajudginga uko bashaka ariko at the end of the day nyine usanga umuntu nawe ku giti cye nyine afite private life yiwe kandi nawe avuye yakavugana Godfa nawe ushobora gutungurwa ukumirwa kandi nawe agoye ibyo ngibyo rero reka nze kubwira ikintu kimwe ibyo ngibyo Tasha urukumva icyo ngicyo hari ubuzima bw'abastare cyangwa ubuzima bw'ibyamamare urimo kumva nubwo twebwe bisaba kugira ngo ikintu abantu batabamenya reba ukuntu bari kugurukana agasuku nona reba ukuntu byabaye kuri Jihad nibyo bizaba kuri Godfa dejo bundi so icyo nkubwira kimwe bisaba kugira ngo muri ibi biboro ntabwo abantu bagomba kumenya ubuzima twaba bwa social media butandukanye gute n'ubuzima busanzwe njyewe ntabwo uzazanga ngo nibase umuntu cyangwa ngira n'ikibazo n'umuntu ngo social media ishobora kubirangiza ni mu bantu mbona nyine ibintu uvuga hano sometimes ntabwo ari igihe cyose rimwe na rimwe nyine hari igihe mba numva nawe nyine umeze nk'uri gushaka gutanga show nawe iby'amarangamutima wabishyize mu ruhande oya ntabwo ntanga show ntabwo njye reka nze nkubwire Tasha urabona niba uje unkurikira cyangwa ukahanyura njye nshobora kuba mfite abantu n'igihumbi nkabona ntabwo bari nta kintu nta n'idolari biri kunyinjiriza turi kumwe ngahita nkimanura I don't give a fuck about the audience turi kumwe ntabwo ariko bimeze njye ntabwo ndanga kugira ngo ntange show bandi bino bifantome izi za nyamunsi zibyagira ahangaha bakaza bakumva ibintu mu gitondo akaba atakibyibuka baba barakubitwa n'inkuba nta kintu urabona kuriya uza kuri live mukavuga ujya ubona mu gitondo iyo ubyutse ukajya nko kuri YouTube usanga buri wese title yayihaye ibintu ashaka yabihaye ibintu ashaka kandi abantu bagenda babareba bari abantu n'abantu batandukanye niyo mpamvu ushobora gusanga muri comment za DJ Brian Vogue ziri positive wagera muri comment zindi channel ugasanga ziri negative wagera nko mu macana atanu ugasanga byose biri positive ariko ugasanga ari nka cana imwe zabaye negative kandi buriya comment Godfa nyuma y'igihe cyose nizo zitwabiza ziratubabaza umuntu ashaka kuza kigira nabi ariko comment kenshi nyine usanga umunyarwanda bayagukritisa uko ashaka nyine ukabivuga ntabwo jewe urumva nko munsi ntabamo ngiye sinjya soma comment I swear to God ntabwo nyasoma comment kuko reka nkubwiza ukuri urabona aba bantu mwe muzi ko abantu bavuga abo bantu buriya aba bantu bandika ama comment nimujye mujya gusoma ama comment urukumva I have not time for those aba bantu kureba hano suru kureba abandi ngo abashu uretse riri pupe n'abandi bantu batarenze bane n'ibande bantu bari nyuma ya Jihad abenshi muri bo ngwiriwe muri comment yarakabije nagenda afungwe nyagupfa mukaya twakoze challenge ya Jihad afungwe cyangwa afungurwe nari nafashe sadi yo afungurwe kwa abantu bari kuya amafaranga nakomeza afungwe batanze amagift ngo afungwe urukunyumva nibo bantu tubana nabo hano so ikintu ugomba kumenya Tasha imbabaza nuko ubuza abantu mubana sheri wanje kandi nawe ubaza kandi nawe ugira amaranga so ibingibi byo rero ndakubwiza ukuri Muyango niba yarandakariye urumva yewe uzagenda yaba yarakurakariye nubwo yari kuguma kuri live yijeho pe iri kuba yayivuyeho so ko yakurakariye pe uretse n'ibyo ufata ngo bafite n'abakiriya n'ubu impamvu avuyeho ndibaza ari uko ajyanye umwana ku ishuri ko yaragiye kumutwara so urukumva Tasha njyewe ikintu kiriho njyewe ntabwo mfite umwanya wo kumva ko nabangwa abantu no singira mu nyangire singira mu mbwirire singira kumva amagambo oya no
niba ari umuntu nabaze tugende muri iyi saga, niba ari umuntu nabaze kurusha abandi ni Kimenyi naramubaze, none se nabaze Muyango menya no bafatanye kibazo Muyango mugabo Kimenyi sinamubaze, Kimenyi iyo baze Kimenyi wowe baze Muyango, iyo baze Muyango wowe baze Kimenyi shu erega byose bari kimwe bara n'abantu bamwe shu. Iyo mvuze uretse gato, iyo mvuze ngo kubaga ntabwo kwanza n'indi jambo Muyango mwirirwa muha divorce, nta muntu araza ngo yereke, murabizi mwese asezerana ku murenge, murabizi akora ubukwe, nta muntu araza ngo yereke certificate yuko yatandukanye n'umuntu yamuhaye divorce, nta muntu araza ngo, nta n'umuntu urakuzanira icyangombwa cyuko umuntu ngo yahawe abantu bakoze divorce. Igihe cyose abantu bari kuri no live niba bataranabibonye, igihe kinini Kimenyi na Muyango tuba turi kumwasa kumufata aje kumpereza uko urongera ko mutwa turabanda kuboroka ko bavuga ko ari umuhost ukora amafaranga menshi nubwo ejo bundi bakwibije ejo bundi ntabwo naje uretse gato reka senda ko ejo bundi uretse gato kwanza nakora ubuvugizi Muyango ejo bundi sinje nandi gukora nari ngo Muyango kubera iki bamuhamagaye ngo niwe muhost w'umwaka barangiza bakakimuri manganya, sinazanye karagabo kafita kadakabyimbye nko mu buhaza amaraso nkakubaza kuki muri indi manganya ko mwahamagaye izina rya Muyango mwarangiza mukajya se muhungu, sinabivuze tebaje no bakarya indimi bakakanja amanwa twazakaye Muyango nge none sinandi kugira Muyango ko ari umuhost w'umwaka kuko ari amamiliyoni n'amamiliyoni wankanza akabwana k'intare na sense akabwana sara kunyagakanda he yaga areka tesha so urumva rero habaga kandi rurahazi wa musozi hari kuva naziriya nye barasanya yahavanye akabwana nukuri nanjye biriya by'akaroza nibyo nzi gutanga sinkubeye Muyango akasaga suzuguro ariko uzufata umuntu nkago dufata ufite ubwanwa bukone twigikundiro akampa karabo bro akundi nyine neza Muyango ngwiki urukunyva tesha wallahi ntabwo ukuntu abantu bagomba kumenya Godfather I love you genda we go love yourself no sense kirevert muri cyane ishobora kunkanda urankunda urukundo rwanyu twararumenye so shushu Tasha we nta muntu nanga urimo kunyumva uzabaze uwo mujene uzabaze ura mushuti wawe urukunyumva aba uzabaze ba Brian urukumva abo n'abantu okay ngiye mfite kumbana n'abantu Godfather I trust nobody, nta muntu numwe especially muri izi media I trust nobody, niyo mpamvu reba nigengesera muramura mbize mpora mechanisme defense yo kurwana n'uwari we wese nabyumvisha abantu mwizera Godfather ko mwe ntacyo babafata nababwiye ahangaho kugira ngo munkunde muzantinye nta nshuti nkeneye muri mwe uko niko kuri I know those people nabangaba ntabo, niyo mpamvu uzagende na Nestor na Bruce none abagore barakwizera niba baroga cyangwa shawura roga ntabwo ari ukubaroga ngiye mvugisha ukuri abagore barakwizera araza akakubwira ngo umugabo wanjye ngo yarayamaye nabi ngo nsanga ngo ibintu bimeze nabi cyane, umugabo akaza ngo umugore wanjye nari kunyara amazi yabugenewe ngo ari kuzana ibindi bitandukanye, umuntu akaza akabwira Godfather shida no Tasha sinakubwiye kugira ngo nzangaha iwawe nuko mbona uri nuru umuntu ushobora kuzana kuko ntabwo ushobora kwemera ko ntabwo njye ninga live z'abandi Tasha ngiye ndi soba buriya ikinyobwa nkwa igisirire cyane ni social media wayarika abagore bo warabarangije bro akomva abagore barangiza papa ahubwo niwe mwana w'abagore nukajya ubishyira ku bandi Tesha ngiwe ndi umunyakuri, niyo mpamvu uzasanga nesuranye na Debeni mu gitondo nimugora nkesura na Coach Gaere, ngiyewe icyo mba mvuga nuko ndi kuvuga ukuri nibyo ndi kukubwira Muyango ntagashobora kundakarira kuko azi ukuri ntagashobora kundakarira aramutse ndakariye ashobora kuvuga ati kubera iki Godfather nk'inshuti yanjye ashobora gutanga platform ukora nk'uko kubivuga ariko akavuga ati the guy is right ni umunyakuri ntabwo ngiyewe nzi munyangire Tasha umuntu ashobora kuza hano hari umujene waje ampereza $500 arayampa ngo avuga ati akira dore yanamwambitse impeta bla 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 uyu muntu yaramurukije fata $500 ndakubwiza ukuri nafashe $500 yamusubiza namubwira ntabwo ngira harabi ku muntu ntabwo ngiye ndi brand yo gusenya imitima y'abandi, that is Godfather unyumve neza cyane hano umuntu araza ndaguha urugero hano abantu babizi umuntu araza hano hari umuntu wari umaze kunkandaho yaramaze kunkanda ama gift afite agaciro k'ibihumbi $17 ni miliyoni hafi 20 na ayasabaho man ndi kubikubwira ni ibintu nzana nkabyereka abanyarwanda narayafashe ndamufata araza aravuga ati mwese murimbwa kuri pano nahise mu mano ndamuboroka n'uyu munsi you cannot buy me ntabwo ngiye ngurugwa umuko Tasha ntabwo ngurugwa niyo mpamvu usanga nta muntu naresurana nawe ntabwo ngiye ngendera mu kavuyo ntabwo ngende mugirira mu nyangire nicyo kintu ntajya nkora icyo nkora rero wowe ngewe bitewe n'ukuntu nkwikundira reka nkurabure
wakushye kobwa yanjye mwah. njyewe bitewe n'ukuntu nkwikundira nanjye mba numva nta kibi mba nkutekerezaho nyine usibye kundakaza bya hato na hato kubera yuko n'ubundi watumye waje ukabaga abantu banjye ariko shu umunyarwanda ntacyo agufataho uri kumva ntacyo amfataho nta n'undi muntu afite icyo afata nk'ubu wowe Godfather bakuzanye hano bakagushyira muri stade hariya muri arena bakavuga ngo abantu bashaka gutera twese bakadushyira mutere Godfather amabuye amaso twayaturumbuza ayo maso yawe manini ngo n'iminwa myiza ngo iki n'iki twakumenagura so icyo nshaka kukumvisha shu abari abaza bakandika muri comment nabara uzamura bakabaga naga ari uko nabo baba bavuga ngo Godfather ngatugiriye neza ngo Godfather ngatumye tuvugisha ukuri ego network zakibagaba mugenzi we twegeranye nkamushyigikira kandi ari kumubeshyera so icyo mubwira rero papa wanjye daddy uncle muyomba onkire nyumva nanjye nkumve Tasha got you big man. So umva ikintu kiriho ibyo ngibyo bisobanukiwe cyane urumva ibyo bisobanukiwe cyane n'abantu ndabazi Tasha abantu ndabazi niba babwira ngo hano ni uzarebe ikintu kuri TikTok ahubwo amugari showbiz ahubwo njye bya showbiz simbimenyereye biramukora rero njye biranyabiza umutima wanjye urambangamira kuko njye wumbeshye namara nka kabiri ntagijyo like nago ndabimenyera kuko rega njye style vuba Godfather nta n'umwaka ndamara mwibi bintu byanyu niyo mpamvu ubona ntacyo mfataho cyane uzaza nkakora ibyo ngomba gukora nkavaho nkigendera kwiriya kamera ubundi iyo bayicanye bavuze ngo tesha mutwike shyiraho essence kongora ariko iyo bayikuyeho ya shida so shushu umva ikintu kirero God avuga ibyo yumvishe kumvisha induru ibirenge kakubitwe n'inkuba abanyarwanda kazi ndabibutsa ko mu tegeko ibintu dare nk'ibi ngibi ibi rahangana uri kureba hano bashobora kujyana nawe abantu bahangamize nk'ibimashini no kuvuga ngo Godfather yavuze batwara n'ibyo ngibyo tesha yaza kavuga bakajyana nabo n'ibirobo abanyarwanda bazi wowe cyakoze shahura bazi pe 50 baze ntabwo ari aba bantu genda uri kureba bari kubaga jihad nona jihad nazi bazagenda bicare mushu wacu ngo mushu wacu I know cyakoze man ibi bintu Godfather basi rimwe na rimwe wiza n'abantu babaga gusa ngwino naganiriza abantu ku bumuntu ubambwira ukuntu abantu bagomba kuba abantu bakagira umutima w'ubumuntu ugize mu Tasha ndikubwira wiza n'abantu kubaga gusa no kuvuga ku matiku rimwe na rimwe gutegura live uzuvuga uti ngiye uhahandi hejuru mujya mwandika title tuganire ku bumuntu uzubaganiriza ubumuntu urukundo ubaganirize mani ibintu byiza okay